zagurya nki nananiwe ntange ko umuntu w'umugabo w'umukristo umwana wo mu batangi ubu umuntu wabyawe n'ababyeyi babiri umugabo n'umugore umuntu avuye mu misozi miremire umwana w'umukristo umwana w'umutambyi mfite inshuti z'abapasteri mfite inshuti z'abakristo mfite umuryango ubu koko murumva kugira ngo ngire ubushuti n'umuntu nayiza birasaba yuko ngomba kumwemerera amahano oya nukuri nyabuna mujye mumenya yuko turi n'abakristo ako nyine nge nananga gasuzuguro buriya nge naramwihanganire ariko nakomeza Imana imuhe umugisha. Imboni TV ndagusuje nkwifurije ikaza uri hose uko ni gacyo tambaga kuri channel yitwa Imboni TV. Nge nitwa Ajabu murasiye kuganira ku nkuru yakomeje kuri koroza idasanzwe. Mu byukuri hakomeje kugaragara amakuru menshi mwabonye aho umunyamakuru ukomeye cyane cyane abasiporo no mu Rwanda Rugaju Reagan ndetse na Lorenzo bakomeje kuri koroza ibitutsi byabo byakomeje kugera kure dore ko umwe Yise undi intagondwa undi akamwita ikihebe undi akamwita Kisekedi. Kuki bari kuvuga ibi ngibi? Mu byukuri kiye kureba ikihishe nyuma y'ibyose n'icyatumye bakomeza gushwana no gusara hagati yabo muri rusange hari ibintu byinshi byakomeje kugaragara ariko mbere byose reka twumve kano ka video kano ka audio mbere yuko dukomeza n'ikiganiro cyacu. Lorenzo nigeze hano ngo bimudebise reka tubirekeye ezo nakoze ikirakoze iki muri cyuni nicyo tukivuga umuntu arensi ntiravumiza na rimwe natatse umuntu iraza bisobanuro natutse umuntu kandi harabikora ikora ama statement sindatuka umuntu numwe muri media sindataka umuntu ngo nigiye nagiye mu banyamakuru bahamagajwe rusange ko byabereye i Bugesera nogeshwe umupira icyo bamazaga niki nta kintu wavuze kinzayitinga abafana ku buryo batera amabuye ntacyo basanze nta kibazo mwatubrandeze n'abanyamatiku. Abangaba n'abanyamakuru bakomeye basiporo mu Rwanda Lorenzo ndetse na Rugaju bakomeze kugirana imbizi bavugana bibi cyane aho Rugaju Reagan yamaze gutangaza ko uyu munyamakuru Lorenzo ngo ari umutinganyi. Yavuze ko yamwatse ko batingana akamusaba ku gitsina niba igitsina ntago mbizi ariko yamusabye ko batingana bagakora imibonano mpuzabitsina ku bagabo bahuje Rugaju ngo akabyanga. Ibi byateze ikibazo gikomeye cyane Rugaju biramurakaza na Lorenzo nawe ararakara. Rugaju yavuze amagambo menshi avuga ngo yazanye Lorenzo muri game amuzana muri e-sport y'imikino amaze kumugezamo aramuhinduka avuga ukuntu yagiye amuguyaguya akamukingira ikibaba anavuga ko mu ifungwa rye rya Rugaju Reagan avuga ko Lorenzo yabigizemo uruhare cyane kandi ruziguye. Anavuga ko yakomeje kumwishima hejuru nyuma yuko Rugaju yamaze gufungwa akajya muri gereza. Lorenzo nawe yaje avuga aya magambo avuga ko Rugaju ngo ni keshi yakunze kumwita Kisekedi akamwita intera hamwe amutuka ibitutsi bibi cyane ariko byakomeje gufata intera ikomeye cyane aho buri umwe wese akomeje kwifuriza mugenzi we inabi ndetse akumva yuko ikiza ruko atanabaho bikomeje kuba byafata intera ndende cyane kugeza muri kano kanya. Ni ibintu bikoresho byateze ikibazo cyane abenshi bavuze itangazamakuru ryigenga mu Rwanda RMC ryamaze kuvuga yuko ibi ngibi bidakwiye yuko bombe bakwiye gufatirwa ibihano mu gihe batakwisubiraho ndetse kandi Rugaju yavuze ngo mu byukuri kuba uyu munyamakuru Lorenzo ukorera Sky FM yaba yaravuye kuri RBA ngo nuko yaba yarirukanywe. Ukuri guhari nuko Lorenzo yakoze amakosa ari kuri RBA akora amakosa ahanishwa amezi 3 yose adahembwa. Icyabayeho Lorenzo yanze kumara amezi 3 adahembwa ahitamo yuko yakwigira gushaka kandi kazi asaba Sky FM kumuha akazi baramwemerera agiye gukorana ba Sam Karenzi n'abandi barakorana. Ahageze bifu zabo n'ibibazo byarakomeje bikomeje bakomeza kujya baserera bigeze kurwana umunsi umwe bararwana. Urabona ko Lorenzo ni gisore afite imbaraga n'ibigango icyo gihe yarushije imbaraga Rugaju aramunesha. Iyo urebye muri comment usanga abantu benshi basa n'abakunda Rugaju bakerekana ko ahari Lorenzo yari we umunyamakosa ariko byose uyu munsi yabashyize hanze berekana ko byose harimo ikibazo gikomeye cyane ku mpande zombi kubera ko mu byukuri Lorenzo amagambo yavuze avuga ngo yitwa intera hamwe anavuga yuko atigeze yemera yuko baryamana. Rugaju aravuga ngo wowe ku busanzwe umeze nk'umugore wanyetse ko turyamana dukorana
imibonano mpuzabitsina y'abagabo bahuje ibitsina dukorana ubutinganyi mu yandi magambo bango yashatse ko baryamana bahuje ibitsina kandi bose ari abagabo Rugaju arabyanga. Rugaju yakomeje kumusebya avuga ngo kubusanzwe ngo ni umutinganyi, avuga ukuntu ngo yamutengushye, yavuze amagambo menshi cyane ateye ubwoba. Mu by'ukuri icyo kintu cyakomeje kuba cyaba ikibazo cyane kugeza ubwo RBA binyuze mu muyobozi wa Radio Rwanda yabivuzeho. Dive Uwayo yavuze ko ibi bibazo ngo abizi, nk'uko Rugaju nawe yakomeje kugenda bigarukaho aravuga ngo ubuyobozi bwa Radio Rwanda burabizi. Avuga ko mu by'ukuri impamvu ngo bakomejwe n'ibibazo ngo n'ubuyobozi burabizi ngo nta n'ikibazo byateza, ariko ibi byose nkaho ntacyo bikomeje gusobanura, nta n'icyo bimaze. Bose bavuga ko bikwiye kuba byahabwa umurongo, ariko nanone bikomeje ko byaba ikibazo, batukanye, bandaganyije. Abenshi kandi bahuje inkuru ya Rugaju no kuba atarajyana na bagenzi be mu duce twa RBA hafi yawe. Ubwo Radio Rwanda kujya mu bice bitandukanye by'igihugu, barutse kujya ku nkombo, baravuga bati kuki Rugaju atagiye, ese ntago amenye neza n'abanyamakuru, ese afite ikihe kibazo. Abenshi bari kubihuza nuko uyu munyamakuru wa RBA Rugaju Reagan ko bari mu bibazo nk'ibi ngibi, ari gutukana na Lorenzo, bari kurwana, bari kujyana imbizi. Hari ibintu byinshi Bapffa bitamenyekane, ingingo ziri mu mpamvu ziri gutuma aba bose bakomeje kujyana ibibazo ndetse ntibanumvikane, ngo bitekerezwa ko ari impamvu yaba batanajyanywe hariya bitewe nuko ngo kuba akundwa n'abantu mu busesenguzi n'ibindi, ngo bishobora kuba biritekerezwa ko ari impamvu zituma atarajyanywe hariya hamwe na bagenzi be. Bigatekerezwa ko kandi ngo birinze yuko umuntu udatuje mu mutwe, ufite ikintu kibaze nk'ihungabana, watutswe ndetse n'abagatuka, wandagajwe, ngo byatekereje ko imbere ya rubanda nyamwinshi nta kintu yabasha kubabwira. Ikindi, iyi sura yamaze kujya ku karubanda, buri wese ari kujya kuri social media platform agakora live streaming. Rugaju yabikoze kuri Instagram ye yitwa Rugaju Reagan, avuga byinshi bitangaje, ariko yagaragarije ibi ngibi byuko ngo Lorenzo yasabye ko baryamana, asaba ko kubera muzanye mu itangazamakuru akamugira uwo ari we, akamugira umusitari, ngo bidakwiye ko agenda akamambura agaciro. Chisekedi nawe uwo ngo ni ko Rugaju amwita, nubwo ngo iyo Rugaju agiye guhamagara Lorenzo aravuga ngo we Chisekedi ngwino hano, akavuga ngo uwo yantera hamwe we, amwita amagambo menshi agaragaza ko arimo ikintu gisa n'ahari ivangura, ikintu kirimo ingengabitekerezo, wagira ngo harimo ingengabitekerezo. Ibi ni ibintu benshi bamaganiye kure, avuga bati bano bantu batangiye kuzana ikintu kimeze nk'aho ari ingengabitekerezo. Kandi amagambo y'intera hamwe abenshi bazi uko akoreshwa. Ijambo iyo uvuze ngo Chisekedi, tuzi ko ni perezida w'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, iyo uvuze ngo wowe Chisekedi itaba hano, wowe Wazalendo nyitaba hano. Bango Rugaju yagiye guhamagara Lorenzo, ntago mpamagara ngo we Lorenzo Christian, aravuga ngo Chisekedi, akavuga ngo we Muzalendo, ngo wowe ntera hamwe. Mu by'ukuri byabaye too much, kugeza aho buri wese uyu munsi akomeza kuvuga ngo ese turava he turagana he. Benshi bakomeje kuvuga ngo niba ari hano itangazamakuru rigeze, itangazamakuru ryigenga, bati mu by'ukuri wowe Lorenzo wavuye kuri RBA udashobotse, utukana, wangiza ubana n'ubundi muntu, abana nabi na Rugaju, kuko mu mpamvu ngo zatumye ava kuri RBA nuko mu by'ukuri na Rugaju ntibumvikanaga n'ishuri imwe. Bakiri kuri RBA n'ubundi bahoraga bajya imbizi barwana, none naho ugeze ukomeje guteza ibibazo, ushaka iki? Aho ageze kuri Sky FM naho akomeje kuri koroza, aretukana, akomeje kumvikana mu buryo butari bwiza, aho benshi bari kuvuga bati mu by'ukuri ni ikiri kujya mbere. Gusa uyu munsi benshi babinenze, aho RMC ivuga ko bino bintu bikwiye kuvaho, RBA ikavuga ko bidakwiriye. Buri wese mu ruhande rwe yagize icyo avuga, bavuga ko bidahagije, ariko mu bigaragara nuko bakomeje kugaragaza ibibazo cyane. Ariko icyateje impungenge nuko bari gukoresha amagambo akomeretsa cyane, akomeretsa, bakavuga ukuri kwinshi tutamenye mbere. Kuba bararwanye byo si inkuru bararwanye, kuba baratukanye byo si inkuru baratukanye, ahubwo inkuru yarigezwe uyu munsi nuko icyari kibyimbye uyu munsi giturika. Nka kwa kundi ikintu kigenda kikabyimbagana, kikaba kigeze igihe cyo kuba cyashwanyagurika abantu bakakibona. Uyu munsi rero hari hageze yuko ikintu cyari kimaze iminsi kibyimbye gishwanyagurika. Uyu munsi ugiye kuri social media platform zitandukanye, ugiye kuri Instagram, ugiye kuri X, ugiye kuri Snapchat, hirya no hino za TikTok, ibinyamakuru byandika hose inkuru iri update hano mu Rwanda ni iyi ngiyi. Ntabwo ikintu gikomeye bari kuvuga aya magambo mu buryo buri positive, bari kuvuga mu buryo muri negative. Abantu bakomeye nk'aba ngaba bari kuba abaruru models, bakwiye kuba abantu batangirwaho urugero rwiza. Biratangaje ko uyu munsi ari kuba ikibazo, ariko nanone aya magambo ari gukoresha asa n'ahari ivangura,
amagambo agaragaza ko ari mu buhezanguni bwinshi, ngo ni umuzarendo, ngo ni mu FDLR, ngo ni iki, ngo ni Tshisekedi. Ibi bintu ntabwo RIB iraza kubizamo, nabyo biri kwibazwa. RIB ishobora kuza muri kino kibazo bakafunga umwe cyangwa bose, kuko ntabwo wafata umuntu ngo umukorere ivangura rimeze gutya uvuga ngo ni umuzarendo, ngo ni Tshisekedi, ngo ni iki. Ayo magambo ateye inshozi ku buryo kuyumva ukayabona watekereza ko mu by'ukuri icyo kintu ari icyaha. Ubundi iki ni icyaha n'ubundi, ariko iki cyaha leta by'umwihariko inzego z'ubutasi n'inzego z'umutekano z'u Rwanda binyuze mu bugenzacyaha bw'u Rwanda RIB, kino kibazo bakwiye kukizamo kugira ngo bagihanduringe, kuko bano bombi bakwiye kuganirizwa n'abagabo. Umuntu ufite imyaka 32, 33 ntago akwiye kujya ku karubanda ngo avuge, kubera ko bose barakuze, bareje imyaka 32 y'amavuko. Biragayitse ko bano bantu, uno n'umuntu ukora kuri radio nk'ingi ikomeye akagenda akavuga buno busanga umuntu ngo numuzarendo. Niba mwaravuze ko mugomba kuryamana nk'abahuje ibitsina mu Rwanda ntibyemewe, kuba Rugaju barabikwatse ntubyemere, bivuze ugomba kumushyira hanze. Wari kumugira inama ati ni byiza bikomeze cyangwa se bireke, ariko ikintu gihari bano bombi bamaze kurikoza. Ariko ikintu benshi batamenye cyane cyane ngo binatekerezwa ko byabaye intandaro, ngo nuko bitekerezwa ko buri umwe yagiye yavamo undi akamuvamo amabanga yamubikije akayavamo undi. Niyo mpamvu buri wese ari guca ko hirya no hino akavuga, undi agaca hino akavuga, buri umwe icyo atekereza cyose akakireka mugenzi we. Ngiyi inkuru irigezweho muri showbiz, muri siporo y'u Rwanda. Abantu benshi inkuru bari kuyivugaho hirya no hino baza kuyibona, ariko muri rusange bitekerezwa ko mu gihe byanaba ngombwa umwe muri bana kwirukana cyangwa bose. Rugaju ariko RBA, ariko mu gihe byakomeza gutya ashobora guhagarikwa na RBA, ngo no kwirukanwa birashoboka. Ikindi, Lorenzo wavuye kuri RBA bashatse kumwirukana kubera izi beef no kurwana, ntibamwirukana, bamuha igihano cy'amezi 3 adahembwa. Ayo mezi arayanga, aravuga ati ahubwo reka nigendere, asezera kuri RBA ajya kuri Sky FM arakora. Ariko niba bigeza bano bose bashobora kwisanga mu bihano bikomeye cyane, usibye no kujya mu nzego z'ubutabera bagafungwa cyangwa se bakaryozwa ibyo barimo, ngo bashobora no kwisanga babuze akazi bakirukanwa. Iki ngiki bano hanze bari kugihwihwisa, bari kubivuga. Twebwe turi kuvuga iyo twabonye muri comment z'abantu, mu bantu bari kuvuga bagaruka hirya no hino, ukuri guhari nuko nguko abenshi bari kubiganira. Hanyuma rero wowe ubibona gute? Ubona biterwa n'iki kuba beef zigera kuri uru rwego? Barashaka iki? Bagamije kugera kuki? Ntabwo tuzi umwe icyo agamije, ntituzungugiza nkana ninde, ubeshya ninde, ntituzi mu by'ukuri ngo bagamije iki. Gusa icyo nakubwira nuko iyi nkuru ihari, iri kwandikwa, iri kuvugwa. Nanjye Ajabu ibi ngibi nabibonye byana ntikibazo cyane, sinkunda gukora ku nkuru ngizi z'amatiko na beef, ariko nabonye iyi nkuru ikwiye gukorwa kugira ngo habe ubuvugizi n'ubukangurambaga kugira ngo n'abantu bakiri batoya. Niba turi mu itangazamakuru, umuntu uri hariya hirya akeneye kubona inkuru akabona ko hari ikimwigisha. Iyi nkuru ntabwo yigisha. Mu itangazamakuru harimo ko umuntu agomba kuba yigisha, wenda se niba ari ukunenga ukusukunenga, ni ukwigisha, ni ugutanga ubutumwa, ni ukutatayininga, ni ukwiforoma. Ibi byose nta na kimwe, ni ugusebya. Rero ibyo gusebya abantu ntabwo biri muri ki zigize media, zigize itangazamakuru. Niyo mpamvu mbikoze inkuru kugira ngo niba n'umuntu runaka yabona ko ari byiza, nuba ubazi cyangwa se hari icyo waba wenda urabakunda, ushobora kugenda ukamugira inama, inshuti yanjye brother, ibi ngibi ntabwo ari sawa, hanyuma bakabihagarika. Kubera ko twebwe nk'abantu twakoze tubakunda tunababona, cyangwa se n'undi wese ukura akora itangazamakuru nabona izi beef azahagarika gukunda itangazamakuru, cyangwa se akunda itarya imikino. Kuko no bose n'abanyamakuru ba siporo mu Rwanda, ari Rugaju ari Lorenzo, n'abanyamakuru bakomeye kandi ba siporo, bigeze kwihanizwa bushize na RMC ubwa mbere bihanije, RIB ubwa mbere bihanije abanyamakuru batandukanye. Ariko igitangaje nuko bakomeza bakabikora buri munsi. Niyo mpamvu tubivuga tubinenga, kubera ko atari byiza, kugira ngo aho bishoboka babihagarike, ubazi ababwire basigeho. Anyways, reka mbashimire ko mwanyanje muri akanya kitwa muri uyu mwanya kuri channel yitwa Imboni TV. Ngewe nitwa Ajabu Marashi. Ufite igitekerezo nyungane cyangwa se ikibazo watwandikira muri comment. Ariko ibintu byacu birakomeza, gusa muri rusange nkwibutse ngo utarakore kuri subscribe cyangwa abone bite n'uburimi ukoresha, niba gifaransa cyangwa icyongereza watwandikira muri comment. Ikindi wakana kuri subscribe, ugakanda kuri share, ndetse ugasangiza abagenzi bawe iyi nkuru niba wayikunze. Ubundi twitwa Ajabu Marashi. Iyi ngiyi yitwa Imboni TV. Jobless. Imboni TV, imboni ya rubanda.